Nongeye kubasuhuza mbahane ikaze mwe mudukurikiye muri bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda, namwe muri nyuma y'imbibi zacyo muri East Africa, namwe muri ku migabane itandukanye. Wowe wumva ururimi tuvuga aho uri hose, wumve ko tuguhaye karibu n'ikaze kandi twishimiye kubana nawe. Niba uje kuri YouTube channel Nkizame Bure TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo, ukandeho unyeganyize n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mukore imice tugufitiye tukimara kubishyiraho. Uyu munsi rero tubazaniye inzu ikodeshwa iri mu karere ka Kicukiro, Umurenge wa Niboye, Akagari ko na Nyakabanda. Ni inzu irimo ibikoresho byose nkenerwa dukenera mu buzima bwacu bwa buri munsi. Inzu rero ifite ibyumba bine, salo na sala manje, kwizine, stoke, dushe na toilette ebyiri imbere mu nzu. Ubwiza bwayo rero inyuma aha tugeze ni kuri bariko yo kuri salo. Tukihagera urabona ko rwose ni inzu iteye neza, ni inzu yujuje ibisabwa kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo. Urabona ko ifite intebe zagenewe iyi bariko nkuko nawe uri kubikurikirana. Ni inzu iteguye neza, ntabwo ari amazu yonyine akodeshwa tugira, kuko tubagira nagurishwa mu mujyi wa Kigali, mu turere twungane mu mujyi wa Kigali, aho hose twaduhari ku bwawe. Bara natwe twereke n'imindi bice bigize iyi nzu. Aha tugeze ni muri salo, urabona ko ifite salo nini yisanzuye irimo intebe nziza zigezweho zijyanye n'igihe, harimo televiziyo, harimo internet ya canal box. Mbega nta kibazo wagira mu gihe waba utuye muri iyi nzu. Iyi nzu rero irakodeshwa amadolari 700. Ushobora kuvuga uti ndefata ukwezi kumwe cyangwa se utinyikeneye amezi runaka, n'ibyumweru bibiri wowe duhamagaye kuri iyo nimero, ubundi gahunda yawe yose igende neza. Meje imbere rero aha tugeze na hagenewe gufatirwa amafunguro muri sala manje. Urabona ko ni inzu iteguye neza, akaba ari ahantu wakwishimira gutura. Imbere rero ahanga tugeze na hagenewe gutegurirwa amafunguro. Iyi ni kwizine imbere mu nzu nkuko nawe uri kubikurikirana. Harimo firigo, harimo kwizineri ifite nifuru, ukeneye cyangwa ushaka inyotse cyangwa no gukora cake, urabona ko ibintu byose birateguye. Igikoresho cyose wakenera muri iyi nzu byose birimo. Nyamuneka duhamagare ubundi gahunda yawe yose igende neza.
Bana natwe rero twerekeye nibindi bice bigize iyi nzu. Iyi ni koridoro ihuza ibyumba bitatu kuko icya kandi twagisize inyuma hafi hagenewe gufatirwa amafunguro muri Saramanje. Iyi rero ni koridoro ihuza ibi byumba birahangaha ahatugeze ni muri chambre principale. Urabona ko harimo gitanda cyiza gikomeye, harimo garde-robe. Ni inzu mbega nziza, ni inzu iteguye neza, ikaba ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe. Natwe rero twerekana ikindi cyumba cya kabiri, noneho kore wishimye ibindi byumba ku munsi wo kuza kwisura nawe uzabyirebera. Iki nicyo cyumba cya kabiri, urabona ko hano harimo igitanda, harimo garde-robe, n'inzu iteguye neza. Dukomeje inyuma mu gikari rero turasanga bariko, urabona ko ifite bariko nziza inyuma mu gikari. Inyuma hari isanzuye, hari aho wakwanika imyenda mu gihe wabagize amasuku ajyanye no gufura. Urabona ko ni inzu iteguye neza, ifite anegese mu gikari aho umukozi yarara, ikagira n'igikoni na dushe na toilette byo hanze. Ni ahantu heza nayo nk'uko akomeje kugenda ubikurikirana. Kuri wowe rero uje kuri Nkiza Meuble TV ari ubwa mbere, ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo, ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kwari bice tugufitiye tukimara kubishyiraho. Ngaho komeza kwihera amaso rero ubwiza bw'inyubako, ubundi uduhamagare. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.